Izakri mwese mukurikiye BTN TV uyu numwanya makuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu kagari ka Rugarama mu murenge wa Nyamirambo isoko ryahazwi mu miduha ryibasiwe n'inkongi y'umuriro. Umukecuru witwa Kimana Clementine yishwe n'umuturage ufite urwego rwo mu mutwe amukubise isuga mu mutwe. Nisanga koko uri umukecuru amaze gukubitwa amafuni mu mutwe. Maragirana nyine nta kunyeganyika kandiriho amaraso eze nk'ubwonko kuko yakubise ahantu hamwe mu ruhande rumwe akubita inshuro eshatu nyine imisaya imenaguye ni mu mutwe gusa yakubise amukubise isuka ya mbere ngagira intege nke ya kuko urumva yari n'umukecuru ahitagwa aguye rero amukubita izindi ebyiri ari hasi. Umubyara atabaza nyuma yaho umwana w'imyaka 8 aguye mu kizenga cy'amazi akahasiga ubuzima, inzego zitandukanye zikamubwira ko agomba kurana n'umurambo w'umwana we ngo bitewe n'uko morwe zose zari zuzuye. Katwe kaze makuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezweho nanjye Maripa ne nkuru ndetse na Eve Iradukunda ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma bibuka sako aya makuru ushobora kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube. Amakuru yacu rero ku buryo burambuye reka tuyahere kuri iyi nkuru aho abadepite bagize komisiyo y'inteko ishinga ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'umutungo wa Leta mu nteko ishinga amategeko PAC basabye ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali kwisobanura nyuma yo kwica amategeko nkana batagishije inama umukozi ubishinzwe ibarushimu bihuki Kevin Christian. Abadepite bagize komisiyo ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'umutungo n'imari bya Leta PAC bagaragaje ko ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwica amategeko nkana ndetse bukanga kugisha inama umukozi ubishinzwe raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya Leta mu mwaka warangiye ku itariki 30/2022 yagaragaje ko hari amasoko agera kuri 4 yatanzwe umunyamategeko atagishijwe inama arimo iryagira inka inkimwe ku muryango ukennye kugenzura imirimo yishyirwa mu bikorwa ry'igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali kugemura amatara no kuyashyira ku mihanda n'amasoko yose yarafite agaciro kasaga miliyari imwe na miliyoni 400 z'amafaranga y'u Rwanda. Aho abadepite bagaragaje ko umunyamategeko iyagishwe inama hari igihe yari kurengera Leta ikaba yakoresha amafaranga make ugereranyije n'ayasohotse ndetse hakaba haninjira amafaranga menshi. Iyi raporo y'ikomisiyo y'isesengura igaragaza ko hari rwiyemezamirimo wahaye isoko ryo kugemura amatara yo gushyira ku mihanda rifite agaciro kasaga miliyari y'amafaranga y'u Rwanda ahabwa avance ya miliyoni zirenga 200 nyamara binyuranyije n'amategeko ataratsindira n'iri soko. Ibyo nibyo twavugaga yuko tubisabira imbabazi yuko tutigeze dukora iki tutigeze tubisobanukirwa neza kugira ngo tubashe kuba twakwa kuburenganzira muri RBBA akaba ari amakosa turimo kwemera. Bigaragaza gushaka gukina mu mafaranga ntabwo ari byo. Harimo ibintu byinshi byo kutubahiriza amategeko ibyo ngibyo ntabwo tukivaho mutake dushije. Kuki mwabyemeye? Muzi neza yuko bitandukanye binyuranyije bibujijwe. Umuyobozi ushinzwe amasoko yagerageje gusobanura amakosa yakozwe kuri iri soko ariko yabuze ayacira n'ayamiri imbere y'abadepite bagize PAC. Bo bemeza ko hari icyari kihishe inyuma y'iri soko banemeza ko ryahombeje Leta bitewe n'uburyo ryatanzwemo. Mu by'ukuri ugendeye kuri titre kuri imeze isoko ni supply ariko twajya mu bikorwa nyirizina isoko likaba works rikavanga likaba works na supply ahanga rero tugeze kugeza muva reka tuvange ntacyo kuki mwavanze mukajya ku ruhande rwo gutanga ibitagomba gutanga kuki muri preparation za tender document zose mutari mwashyize mu kwari works kandi mubizi kwari works kirango hari nuwaba atazi gusoma byahita bimugaragarira ikibyihisha inyuma y'iri soko nyakubace hari ikintu kibyihisha inyuma icyambere nuko uyu muntu banamwihereranye bakajya kumuha advance batari banabitangaje mbere ngo na rubanda rundi ruzaza gupiganira iri soko rumenye ko iri soko harimo deal ya advance. Ni nabyita migombo tuba twaragize kuko twarakigise ntago wategura isoko rya miliyari ni nacyo cyatumye tubitindaho ubundi tuba tutabitinzeho dutinda ku kintu kuko tubona ko harimo ikibazo. Mu by'ukuri icyo ni ikintu ni ikosa twakoze ndetse twabisabira imbabazi. Ikwariza by'imbabazi mu byihoreye rwose usobanura ibyo ugomba gusobanura. Procurement wahagura kuvuga ngo waribagirwa. Kwibagirwa bihombya Leta byitwa iki? Nicyo kiri butwemeze ko rwemezamirimo mutari mubiziranyeho ko hari aho uzabishyiriramo. Kuko hari abandi wimye amahirwe yo kubimenya ko hari 20% iteganijwemo. Minahombya Leta. Wewe kuki ubagamira uruhande rutarimo itegeko? Ubu ni cyo mvugaza niyo ari 50-50 kuki uhitamo kwitandukanya n'itegeko?
Kuva ku muyobozi mukuru ushinzwe ibikorwa by'umujyi wa Kigali Rugaza Julian, umuyobozi w'umujyi wa Kigali Rumengisa Pidance ndetse n'umuyobozi mukuru y'inama njyanama y'umujyi wa Kigali basabye imbabazi kubera aya makosa bakoze ni nyuma yo kubura ibisobanuro byari kunyura abadepite bagize komisiyo ya PAC. Kwiyemezamirimo yaraje ahita agaragaza yuko akeneye advance yo kugira ngo abashe kuba yakora iki yakora iyo mirimo. Ukajya ibitekereza aho ngaho turavuga ngo okay. Na kibazo nuko nubundi nayo nabasobanuriye yuko twari turimo kwegereza ibihe by'imvo munyemereye gato city manager aravuze agera aho twifuza iki cyabibateye ugeza aho dushaka naho ngaho rwemeza mirimo mupfana iki ku buryo wamugirira impuhwe ese n'umukene cyane wafashaga kubera icyo utafashije n'abandi bose wifuzaga ko batendaringa muri iryo soko urakoze banyakuru badepite ngira ngo ni nayo mpamvu navugaga yuko turi mu kubisabira imbabazi yuko nabaye misled no kuba ari waxi kandi ari supply ari nacyo twari turi mu gusabira imbabazi city manager na waxi bijya muri tender documents tugende ku mategeko aha turavuga amafaranga y'igihugu turavuga amafaranga y'abanyarwanda ariko amakosa twakoze tukaba tuyemera kandi tuyasabira n'imbabazi tukaba tuvuga yuko tutazongera ibindi biko bikora kuba tutarabikoze rero ntabwo yeka ko turi bona ubusobanuro ubundi burenzi ni kibazo kuko navuga kitana kwihanganirwa kugira ngo habeho gukurikirana bitazongera kudushwaza nkuko bimeze uko tunabisabira imbabazi murakoze ubu mbese muravuze uti ibi ni iby'isezerano rya kera ingamba twarazifashe twinjiye muri era nshyashya banyako baciye n'urugendo Honorable Mulala Jean Damascene avuga ko atiyumvisha andi mategeko y'igihugu runaka umujyi wa Kigali ukurikiza mu gihe amategeko agenga imitangire y'amasoko mu Rwanda ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali butayikoze ibintu byose kuva ku isoko rya mbere kugeza ku rya kabiri nakurikiraho ni ukutubahiriza amategeko umujyi wa Kigali udakurikiza amategeko y'u Rwanda mukurikiza amategeko y'igihugu koko Rubingisa Pidance uyobora umujyi wa Kigali avuga ko bafite gahunda yo kwikosora ndetse no kwisubiraho nubwo bitatangira nonaha gusa ngo hari gahunda yo kongera imbaraga mu rwego rw'abanyamategeko b'umujyi wa Kigali ndetse bakajya banagishwa inama mu ngeri zitandukanye Ibarushimwe Biwiki Kevin Christian BTN TV i Kigali Islamu bavuka ikamembe ndetse n'abahatuye kufatanye n'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda bahaye ibikoresho abana b'imfubyo batishoboye 200 bo mu turere twa Rusizi ndetse na Nyamasheke Akimana Ernest Ibi bikoresho byigajemo amakayi amakaramu ndetse na boate ku bana biga mu wa kane kuzamura bamwe mu babyeyi n'abana bahaye ibikoresho bavuga ko bari bafite umutima uhagaze kuburyo bibazaga aho bazakura ibikoresho bikabayobera cyakora barashima umuryango w'abayisilamu ndetse n'abavuka ikamembe ntabyo mu rugo ntabwo twari twishoboye ariko ikigo rwose ndagishima ko kimpaye ibikoresho kimpaye amakayi kimpaye n'amakaramu abana batatu abandi nabo bahawe hafi nawe nari nzi ko nzabibona ariko rwose ikigo kiramfashije ngiye kuzabibyaza umusaruro kuko nakomeza kwigira kuri iki kigo kandi ngatsinda neza bishoboka y'amakaye yanjye mfite igikapu nyabikamo kandi mpora nyacunga buri gihe ntawundi nyiba amakaye nta n'umwe ugitinyuka ibikoresho byanjye mama iyo bamuhaga akabingurira nawe ugasanga mu rugo barimo baraburara nari kuzabibona Imana ibishatse kuko n'abandi barabibonye ariko noneho iyi ni inkunga ni Imana inyoherereje inkunga byari kuzakorohera reka byari byambanye ibibazo abana babiri icyarimwe se ubuzima buragoye ibintu byose byapanze ibiciro nkuba amakaye ubushize twari twaguze kuri bitatu ubu ngubu yarageze kuri bitatu na tanu iduzene inani rame twari twaguze kuri bitandatu ubigeze kuri bitandatu 500 byose nyine urumva n'imibereho byose byarapanze si ibikoresho by'amashuri gusa Imana ibahe umugisha ibahe ibyiza hano ku isi no ku munsi w'imperuka twebwe ubu tugize amahirwe ubu ngubu hari abifashe ku matama kugeza ubu ngubu bari kwibaza ngo ejo bizagenda gute twebwe ubu ngubu tugira amahirwe rwose abantu bitanze muri iki gikorwa Imana ibahe umugisha umuyobozi w'abavuka ikamembe yabo hatuye ndetse n'abatabambarusha Imana Kudura Saidi avuga ko nta handi ubushobozi babukuru uretse kwishakamo ibisubizo bagafashwa ndetse n'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda twatekereje abana bose abayisilamu n'abatari abayisilamu
kubera ko iki kigo cyacu murabizi kigaho abayisilamu n'abatari abayisilamu. Abo bana rero bose twagerageje kuvugana n'abarimu babo tubarura abana 160. Biga primere, abiga secondaire bose 160. Ariko ntabwo twarekiye aho ngaho kubera ko hari nabo muri Nyamasheke naho tuzajya ku munsi w'ejo gufasha abana 40 nabo b'imfubyi bari za Nyamasheke yewe kugira ngo babone n'ikaramu biba bigoye aho umwana ajya ku ishuri afite agakaye kamwe ugasanga agakaye kamwe agashizemo amasomo yose. Ntabwo gusa twebwe twifuza ko iyi gahunda yacu tuyitangiye uyu munsi mu bijyanye n'uburezi ntabwo twifuza ko birangirira hano mu gutanga amakaye gusa. Dufite intumbero yuko umwana uzabufashwa na Fisabilillahi mu myaka itaha azajya aza ku ishuri tukamwishyurira guhera kuri Minervale inkweto igikapu watsinze akajya muri secondaire tukamuha matera umwana akagenda ibintu byose akabijyana byitwa kwa Isla. Kuva mu mwaka tumufatiyemo kugeza ubwo arangije secondaire imana ni ibikoresho byatanzwe bifite agaciro karenga miliyoni 1,200,000 aho abavuka i Kamembe bavuga ko bazajya batangira abana ibindi bikenerwa ku ishuri uko amikoro azajya agenda aboneka. Akiman Ernest, BTN TV, i Kamembe mu karere ka Rusizi. Mu kagari ka Rugarama mu murenge wa Nyamirambo isoko ryahazwi nko mu miduha ryibasiwe n'inkongi y'umuriro bamwe bahakorera ubucuruzi butandukanye bo bemeza ko byatewe na bamwe mu basudiraga. Janvier Kamanzi. Ahagana ku isaha y'isaba zo kuri uyu wa mbere mu kagari ka Rugarama mu murenge wa Nyamirambo ahazwi mu miduha inkongi y'umuriro yibasiye isoko rya miduha aho bamwe mu baraho bagaruka ko intandaro yo gushya ku isoko yaturutse mu nzu y'ubucuruzi bita burikano biturutse mu gusudira nk'uko bigarukaho. Aha nyine bari barimo gusudira hano kwa burikano hanyuma wari uri gusudira bikora siriko uri muryango ugenda usha noneho abantu bakomeza gusohora ibintu abantu nabo bava mu isoko babijyana inyuma y'impuzo ya kaburimbo abantu bose barimo kwiruka buri muntu wese yirwanaho kugira ngo turebe ko hari ibintu twarokora ariko abantu benshi nta bintu bakuyemo ibintu byinshi byahiye hari kwa mudive amakayi yose tugiye kugurira abana amakayi harimo n'amavuta n'ibindi bikoresho n'amamari byose byahiye abantu benshi dutashye nyine nta kintu tuguze urebye kwa mudive hari harimo nka miliyoni hafi nka 20 hano kwa buri kantu nka miliyoni 3 gutyo n'igice mu isoko hano isoko ryose urebye isoko ririmo nka miliyoni 100 izo ngewe nteka ariko ntabwo izindi nziza yari uwo muntu wari urimo kugira gusudira kwa buri kantu nyine afite mashini insinga rero zikora siriko nibwo byahise bishabo n'ibihutira kujya kuzimya bihita bitangira gufata buri muryango wose twumvaga bikaze cyane kwiyakira byanze bamwe batitira abandi birukanka bamwe bakiza amagara yabo mwaba mukoze harimo hashya umuriro uzamuka umuriro mwinshi cyane waruteye ubwoba igihombo kirimo gikomeye cyane harimo naho byahiye bishiramo burundu tugiye kubona tubona umwotsi mwinshi cyane tubona nyine uratumbagiye tubona n'umuriro tubona na haruguru hari gushya urabye ku marembo yo hirya aho ibintu biruzuye abimyenda cyane cyane nkatwe twamakara ntabwo twari kubasha kubisohora twabirekemo nyine tuvuga ati nibishye ubwo nta kundi ariko abimyenda abantu bacuruza ibyo kurya nyine benshi n'ibihombo nyine nawe urabyumva n'uwabitahiye hari abo basahuye urumva ari ibihombo ntabwo byabura mbonye umwotsi uzamuka njye nabonaga n'ibintu byoroshye ariko kubona icyo tukizamuka hejuru cy'umukara mpise nza nje kureba tuje kureba dusanga nyine hari haruguru uriya muntu hahereyeho hashya yitwa burikano tubona niho hahereye hashya hakomeza hagira ute hatambika hajya no hirya ubwo abari hepfo gutya batangiye basohoramo ibintu babitunda babijyana babishyira ku ruhande kujya nihagerwaho ntihaze gushya nuko mbibonye pe kuko nanjye narindi kwirukanka kuko byaturikaga cyane buri wese yirukaga kizaga amagara yiwe ariko bamwe na bamwe bagenaga basohora nk'abacuruzi bagenaga basohora ibintu babishyira ku ruhande byabiteye ubwoba kuko
ari n'umugore uteye amangazi niwewe ariruka avuga ati ngiye se ngiye kubikurikira ubwo ibyo urumva nk'uwo mugore se ejo nagaruka urumva amangazi niwe atazasanga bayatwaye asibe kwisuka kuko yirutse we nta n'umuntu yasizeho inandaro bituruka kuba ari amashanyarazi acomeka bacomeka nabi kuko n'umuntu arije byiyongoza bigatwika ahantu ni ikibazo cy'amashanyarazi n'amashanyarazi kuko ariho nigiye guca bigira guca bigafatara mu isoko n'ubundi agace na kamwe abaturage barabiza konya bakazima byabagaho rimwe na rimwe ku rundi ruhande mu nkundura guhungisha ibicuruzwa byabo byari ngura abahizi kuvangura ibicuruzwa byabo ubwo inkongi y'umuriro yacogoraga ibintu byose urabona ko hano hanze biravangavanze bagiye bakora ubutabazi bwihuse ibintu byose bagendaga banaga hamwe kugira ngo ibintu bye guhira ahantu hamwe gusa ariko benshi bamwe abaturage bakoze ubutabazi baratundurira ibintu byabo barabibika bagira gute n'uhomba arazagomba dukeya rwose baturage nako batagize n'umu nanye umutipe ari umugore dutundurira amangazini yose yose kubera ibintu babivangavanze bagiye babivangavanga nibabeshyira abaturage nta muntu wabibye ubwo baraza kwibana kubera imari bazivanze isoko hirya babisohoye urumva n'abajura nuko abiba bari kwiba nyine ntakundi yego buri wese yatwaraga nyine utwe tu cyane ko hari n'ababadahari hari ubatabanyutse agiye kurya hari ubagiye kugira utwo ategura mu rugo avuga ati ndaje urumva nk'uwo nyine babitwaye abiba bariba nyine bose ntago bagenzwa na kamwe abagirute basohora ibyabo bakabisohora bimwe bagendaga baterera bimwe baraweho banabishyize hatariho n'ahariho bakomeza basaba ko ubuyobozi bwafata mu mugongo abagizweho ingaruka mu kuzahura ubucuruzi bwabo icyifuzo ni ko abantu bashinzwe ibintu by'amashanyarazi bya elektronike bakotora bakareba abaturage bakarya bareka kubahombya na kandi leta nayo ibafate mu mugongo abaturage ibyo byifuzo nasabira abaturage icyifuzo ni uko igihugu cy'u Rwanda cyafasha abaturage binaha mu miduha bakadufasha kugira ngo twongere twiteze imbere kuko habayeho igihombo cyinshi abantu bari baranguye kugira ngo abanyeshuri babone ibikoresho abaturage bo mu miduha basubiye inyuma cyane inzego z'umutekano za polisi y'u Rwanda n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB n'itsinda rivuye ku mujyi wa Kigali n'inzego z'ibanze bari bamwe mu bari mu bikorwa by'ubutabazi aha kuri isoko rya miduha ubwo twegeraga umunyabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamirambo Uwera Claudine yirinze kugira icyo atangaza niba hari ijambo ry'ihumure ku bagizweho ingaruka n'iyo nkongi cyangwa ingamba zitandukanye ubwo inzego z'ubuyobozi zizatangaza iby'inkongi inkuru tukaba tuzayigaruka amakuru yacu ataha Janvier Kamanzi BTN TV umujyi wa Kigali ka Gatsibo mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere umuturage bivuga ko yari yarazengereje abaturage biba yafatiwe mu murenge wa Kabarore y'Ibyinyanya mu murima w'umuturage wahita anazigurisha Umunyange Jean Baptiste Uyu mugabo uri gukoreshwa inzira y'umusaraba n'abaturage biganjemo abakorera ubuhinzi mu kagari ka Nyabikiri bavuga ko ngo bamufatiye mu gishanga kizwi nko kwa sosi yamaze kwiba inyanya z'umuturage ndetse yanazigurishije nk'uko uyu muturage bari bibye inyanya yabidutangarije Fatuye umugabo rero so ubwa mbere bari batwibye ariko kwa kunda abahinzi bahana amakuru hari mugenzi wanjye wampaye amakuru arambaza ati inyanya zawe zareze ntizareze None se nta kibazo zifite nti ikibazo rero sindabimenya neza nimba banyiba ariko ndaza kuneka neza nkurura amakuru y'ukuntu banyiba ejo bundi turi gusoroma umukozi wanjye uhoramo akajya agenda areba arambwira atereka izi nyanya baraziba ahubwo ntibaburetse tuzafata umujura mu gitondo kare 11 akihagera arambwira ati ko bose ntize izi nyanya ko ndabazibye bakandagiye bitumbwe babimenye bageze ubuhe abantu bazibye uzababwirwa n'iki ko ndabikabije mpita mpamagara wa muntu ndavuga nti inyanya zanjye ko bazibye kandi igisambo ufite cyakujengereje ko gishobora kuba aricyo cyanyibye umukozi wanjye ambwira yuko yigeze kumubona anyura hagenda no mu minsi yashize yahanyuze agenda ubwo bivuze ngo yari arimo aneka umurimo uguteye ndavuga nti mbwira uwo mugabo ndavuga nti uwo muntu uzi wiba inyanya nshakira ahantu azigurisha njye icyo nakoze nafashe urunyanya rumwe rwo ku murimo ndaruzana njya hahandi yagurishije inyanya kugira ngo nkwa filime ko ari byo ngezeyo dutumaho inyanya z'ijana nk'uko uriya mukobwa yabivuze duhuza n'urwo narinzanye
dusanga imbuto n'imwe. Uyu mugore we wari usanzwe aguriza inyanya zibwe n'uyu mugabo yadutangarije ko yaziguraga ariko ngo atarazi ko ari injurano. Igitondo nka saa 10 nibwo yamamagaye. Tise waje gufata inyanya ko zabonetse ko twasoromye. Ndamubwira ati nta kibazo mu gitondo ndazinduka nze kuzifata. Ndaza mu gitondo ndamwishyura yari yasigaye ndazitwara inyanya. Nuko nguko nago nenze ko ari nzibano kuko yajyaga ambwira ati bosi yazihinze hakurya kwa mama wiwe turasoroma tukagurisha amafaranga tukayamwoherereza. Wari waziguza angahe? Ni 5,000 kibuni. Nsanzwe mugura se? Nubwa kabiri yarazimaye. Bwa mbere n'umudamu yambwiye ko bafite inyanya ndaza ndazifata ubu n'ubwa kabiri. Waguraga ibijurano utabizi? Ntabwo nzi ko ari ibijurano. Janvier wari wamaze gutabwa muri yombi n'abaturage ndetse bamushungeye ntigeze ahakana ibyaha bamushinza gusa akavuga ko baramutse bamubabariye atazongera kugaragara mu bikorwa by'ubujura. Maze naningira abakundi Janvier. Cyo nemera nemera ko nabikoze n'igikundi cyane wenda ashobora kugendana nabo. Kandi ufashwe niyo gisambo ariko n'ubwa mbere nari mugurishije inyanya. N'ubwa mbere nari mugurishije inyanya. Ni nka saa 10 saa 9 gutyo. Aho mu saa 9 saa 10 gutyo. Ni igikundi cy'inzoga umuntu aho yagenzemo akabona ntako niwe ugere mu rugo. Banguge. Ni igikundi cy'inzoga umuntu aho yagenzemo bigatuma aburuka agera mu rugo bitewe n'uko yangije wenda na. Yaba byiza bahe imbabazi tukakorana inyandiko wenda byiza cyacyo ngira kugaragara gutya bikaba ngombwa. Bamwe mu bahinzi batuye muri aka gace n'ubundi bakomezaga kuvuga ko uyu mugabo ngo yarasanzwe yarabazengereje abibira imyaka yabo. Uyu mugabo mubona nubwo yafatiwe kwa mugenzi wanjye ari we yebye nge yaranzengereje ko umurima mpingamo uhana imbibi n'isambu abamo. Tumaze amaze kuducika inshuro eshatu tujya kumufata agatwikanga akiruka. Inshuro ya kane ejo bundi kuwa kane nimugoroba yaraye mu murima wanjye w'inyanya arasarura kuwa mbere tugiye ku cyumweru tugiyeyo mu gitondo dusanga inyanya zarasaruwe. Gasana Celestine nk'umwe mu bagize komite y'uyu mudugudu nawe yemeje ko uyu mugabo yarasanzwe ari umujura ariko avuga ko umwanzuro wamaze gufatwa bagomba kumwirukana muri uyu mudugudu dore ko ngo atari naho yarasanzwe atuye ahubwo yahabaga pagasa. Ubuyobozi bwo ubungubu n'umwanzuro wafashwe kuko nanye ndi umwe mu bayobozi agomba hariya ntabwo agomba kuhaba turahamwirukana ashaka hajya kandi ntabwo azogera kuba mu mudugudu wacu ashaka ahandi ajya. Ubwo ngubwo muri iyi minsi barasaba icyangombwa cy'imico n'imyifatire ahazagikura niwe uzahamenya kuko ntacyo twampa twebwe. Ubu ngubu shebuja ngiye kumuhamagara mubwire umuhungu we ashaka undi muntu uza mu isambuye. Ahangaha ntabwo twamushaka. Uwo ni umwanzuro twarawufashe nk'umudugudu. Bamaze igihe batuzengereza. Ibi byaje kurangira uyu mugabo wari wibye inyanya yemeye kurihiza inyanya maze we n'umugore we baraterateranya bateranya 2,200 baziha uyu mugabo bari bibye inyanya maze abaturage nabo baramufata bamushorera bamushyira ubuyobozi gusa abatuye aka gace bakaba bakomeje gutaka ikibazo cy'ubujura by'umwihariko kiganje mu biribwa birimo ibitoki ndetse n'inyanya n'indi myaka itandukanye. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo. Kinyinya umubyeyi aratabaza nyuma yaho umwana we w'imyaka 8 y'amavuko aguye mu kizenga cy'amazi agahita ahasiga ubuzima ngo inzego zitandukanye zikamubwira ko muri morgue huzuye ibyatumye ararana n'umurambo w'uwo mwana. Ndahiro Valence Papi. Ngo morgue zuzuye ngahantu hose ndamusubiza nese kakiruha bibitaro kibagabaga bibitaro aho nose huze kurya uruhinja mutarugereka no kubasiga uwundi muntu yarambwa ngaraza kureba ngo mujyane kwa muganga ngo bamusuzume umugore ashyingurwe ntabwo ndabibona. Intimba n'agahinda ni byose kuri yamfashije Clementina nyuma yo kubura umwana we w'imyaka 8 ngaho kuri cyumweru dusoje yari arimo kugendesha ikigare nk'abandi bana ngakaza kugwa mu gisimu cyahacukurwaga imicanga ngo yukomeye akaza kwatakariza ubuzima yakwiyambaza inzego zitandukanye zirimo polisi urwego rw'ubugenzacyaha RIB ndetse n'ubuyobozi bw'ibanze ngo bakamubwira ko ngo morgue zose zuzuye ibyatumye aza kurarana n'uyu murambo w'umwana we mu nzu bikarinda bigera kuri uyu wa mbere nta buyobozi n'ubu na bumwe bwari bwabasha kumutabara.
ubwo twageraga iwe mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere mu marira menshi umva uko yabidutangarije umwana ngiye nandi mu guko maze nsi nubwaye ndyamye numva abantu barahuruye bavuze induru bavuga ngo umwana yaguyemo hano ndebye mu bana bari mu rwo mu buramo nze nsanga n'uwanjye nanye nze mu bana kibazo mfite kimbangamiye abayobozi bahageze babibonye uwa kagari yahageze aho polisi na gribu yahageze umwana bamukuramo imvura indi munyagirira aha barabijyamo babijyamo ndagutwiriraho barangije barambwira ngo umuroge zuzuye igisigaye ngo ugugu icyo nkora ngo umwana baramusigira mu rugo ndavange nta muroge mfite barangije barambwira ngo gutyo ngo nakirinde nza ngo mpfa kubavuze gutyo ngo muroge zuzuye ngahantu hose ndamusubiza nese kakiruha bibitaro kibagabaga bibitaro nose uze kurya uruhinja mutarugereka no kubasiga uwundi muntu umwana wasomye ndamurarana bigenda ute wowe nta kindi urenza umenya gutya ubwo nta kindi nakurenza ku mategeko bamujyanye mu rugo nyine baramwambika gumaho mu gitondo arambwira ngo araza kureba ngo mujyane kwa muganga ngo bamusuzume umugore ashyingurwe ntabwo ndabibona nta cyerekezo ndetse kumva ngo barazananga imodoka y'umurenge iyo nta gahunda nabyo nzi nabwo mbibwiye na munyesibo wanjye nta cyerekezo mfite ni ibintu byakoze ku mutima w'abaturage bavuga ko ibi ngibi ari ubushinyaguzi ndetse ubuyobozi butakagombye kwitwara gutya muri iki kibazo ngo kubera yuko bwari gukora ibishoboka byose umwana akaba yajyanwa muri moruge ubundi bagafasha uyu muturage kuba baherekeza uyu muziranenge watuvuyemo yitabye imana none twebwe ikintu turagira ngo mudufashe aka kanya twabuze amafaranga yo kumushyinguza ubu ngubu ni ikibazo gikomeye n'umwana ari mu rugo umwana ntabwo yajyanywe kwa muganga twabashije guhamagara polisi tumaze kuyihamagara iraza ikora iperereza ikoze iperereza turavuga ati se ko nta bushobozi dufite turabigenza gute barangije baratubwira ngo muruge ngo zuzuye n'abakuru bose bari bahari ba mudugudu n'abo umutekano barangije baduha umurambo ngo nitujyane mu rugo mama we yageza aho nawe ashaka kwiyahura muri aya mazi ngo agwe aho umwana waguye umwana bamukuramo bamurambika aha ngaha amazi yamaze nk'amasaha abiri mama we amureba n'urupfu apfuye rutumvikana byababaje cyane rwose umuntu agushinyagura birenze uko nguko nonese umuntu iyo yamaze gupfa yashizemo umwuka ntabwo bamuryamisha mu ruvunge rw'abantu leta irahari ifite ibikoresho n'ubushobozi kuki ubuyobozi butinda gukora ibintu biri mu abaturage bakomeza basaba ko kino kirombe cyakabaye gihagarikwa ngo kubera yuko ugikoreramo bavuga ko akomeye agasiga ibyobo byacukuwemo atabitabye abantu bakaba bakomeje kugwamo ngo dore ko uyu uhasize ubuzima abaye uwa gatatu abantu byatubabaje kubera yuko ibi birombe si ubwa mbere bigwa mu muntu n'ejo bundi twasanzemo umwana yaguyemo yapfuye rwose dusaba leta yuko yadufasha ibi bisimu ikabisiba kubera ko ibi bisimu nibadufasha bigasibwa nibwo tuzabona umutekano w'abana bacu ubwo ni ukuvuga ngo iyo umwana avuye mu rugo gatoya tuba dufite ubwoba tuvuga ati ntago ari bugaruke niyo mpamvu rero mwadufasha mukadusabira leta ko yadusibira bino bisimu tumaze nk'amezi atanu dutaka tubabwira ati badufashe badusibire ibisimu rwose ntago babikoze n'ejo bundi haguyemo umwana arapfa n'ubundi abasinzi bo nta musinzi wari wahagwa kuko abantu bahagwa bose bari bazima bigendera nta musinzi wahaca kuko nta n'uwatinyuka kuhaca n'umusinzi kuko umutekano kugira ngo twese tubone umutekano inzego ahantu bagombye gushaka abantu baza bakataba niba uri kuhageza abantu bahinga bakahahinga ibirombe bikingu byose bikavamo bino birombe bikagaragara nk'imirimo ibera aho ngaho nyine kuri iki kibazo twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kinyinya kugira ngo tumubaze icyo baba bitegura gukora kugira ngo uyu mubyeyi abe yatabarwa atubwira ko yitabiriye inama atabashije kuboneka ariko ubwo baragira icyo batangaza cyangwa se bakaba batabara uyu mubyeyi tukaba turaza kubigarukaho mu makuru ya cata BTN TV mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.
abaturage baratabariza umuturage humaze amezi atanu umuyobozi w'umurenge wa Kinuzi yaramuhaye akazi ko kurinda ndetse no gukora ubwiherero akabukorera amasuku abo baturage bavuga ko ibi bitari bikwiye ngo dore ko uyu muyobozi amubwiye ko azamuhemba igihembo cy'umurima Remy Ngabonziza Bega abaturage bakaza bakazijyamo bakazica namara kuzica ubu betirambira tumva rero nta kintu uzaze uhagarare udufashe uje turebere uyu ni Habimana Ja utuye mu burasirazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Kirehe mu murenge wa Gatore urimo uratabaza nyuma yo kumara igihe gisaga amezi atanu akorera ubwiherero buri muri aka gasantere ka kintu za masuku yarabwiwe n'ubuyobozi ko azagororerwa gahabwa umurimo ariko kugeza kuri ubu ngubu akaba yarategereje amaso akaba yareze mu kirere mbega leta yari yazigenye kugira ngo zige zifasha abagenzi batega nk'imodoka noneho rero uwo washyizeho abona nta bagenzi bazinjiramo mbega abaturage bakaza bakazijyamo bakazica namara kuzica ubu betirambira tumva rero nta kintu uzaze uhagarare udufashe uje turebere rero baraza barambira bati rero ihangane tuzagushakira kanima ko guhinga ariko ntako ndabona nabwo ariko n'ubwitanye nkoresha kugira ngo ndebe uko nabaho mu buzima busanzwe ubwo ukorera zirawe sudahembwa nta kintu mpembwa na kimwe bose birumvikana muze ntago mbeshye none se ndakubeshya ngo nunduke ndakubeshya se nk'umwana nta kintu mpembwa ninde se wazikuzanyeho ngo ubuzi kuri n'iki gitifu wazinzanyeho arambira ati tuzagushakira karima ko kujya uhinga ati tuzagushakira karima none rero na karima sindakabona ariko ndacyategereje yenda bazakama simbi hashize igihe kirekire nk'amezi ageze kuri nko kuri atanu cyangwa atandatu ndine zasenywe buri urabona nk'abantu hano mbega haba urugomo none urabona hari ikigega cy'amazi hari na za rubine ariko izo rubine baraje barasenya buriya amazi nkoresha nk'ubu mvuye gukora ndimo nkoresha nawe mvanye mu rugo iwanjye ku bwitange bwanjye urabona indobo mfite ndarebye ndavuga ni bazi ne hejuru reka nemere ngende nzisukure nkoresha imbaraga zanjye mbega bari bazishyizeho ngo bajye bishyura ariko barebye basanga nk'abantu baba barahangaha ntabwo bakwemera gutanga amafaranga baravuga ngo barajya nk'aha mu maresitora baba ariho bajya kwituma hariya bakayihurira ubwo rero tubirebye turavuga nanjye nako barambye batugenda wowe uzihagarareho tuzaguha umurima ariko umurima ntawo ndabona ntawo ndahinga ntabwo nabyo kubera akomeza asaba ko ubuyobozi bwakagombye kuba bwamufasha maze umurima bukawumuha nawe akabasha gukora akiteza imbere umurima n'umurima banyemereye ariko sindawubona ntawo baraza kuwuma nta kintu ndawubonaho gusa ufite icyizere ko uzawubona uwo murima ubwo ndategereje ndategereje yenda ashobora kubona sinavuga ngo sinzawubona kuko umuntu burya arategereza ntabwo umuntu yakubwira ngo nzaguha inka yenda ngo uvuge ngo yenda ngo nturayibona igihe utarayibona ngo yenda umugaye bambabariye bakamfasha nk'akagari kacu sinishoboye singira uko ndiho n'akantu ntuyemo nako umuturage yemeye kuma ikibazo gikomeye bagombaga kumfasha nanjye nkabona akazi nkakomeza ngakora cyangwa bakaduha n'ikindi kintu cyatugoboka kugira ngo tujye tubona ahantu twakura mituweli none turicaye gusa nta kintu turiho kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Gatore adusubiza mu magambo yagira ati nakiza mungu aderete iyo ni bizinesi yoroshye kandi iri hasi naze tubwire tumenye uwo murima ashaka kumutiza ni ibiki hanyuma kuba akora isuku kuri izo tuwarete byo ni igikorwa cyiza n'ibyo bindi byo kumushimira cyangwa se kuba yafashwa tumenye ibyo ari byo murakoze kumukorera ubuvugizi mwamubwira akaza akatugana yarabitabaje kandi ni byiza namwe ni mu nshingano mushinzwe ubuvugizi namwe ariko uretse no kumubwira natwe turabimenye cyangwa turabiziho ku makuru y'ibyo by'amasuku yakoraga n'ibindi ibyo bindi tugiye kumenya umurongo bifata ariko nta kibazo kirimo kimwe ni ukuvuga ko mwari musanzwe mubizi nk'ubuyobozi ubuyobozi uwo nguwo musaza namuzi wakora amasuku ndabizi ibyo by'umurima ntabwo nari mbizi ngiye kubimenya ibyo ari byo namwemereye niba hari aho
babonye babamuteje ku murima tumenye ibyo ari byo. Remy Ngabonziza, BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda, mu karere ka Kirehe mu murenge wa Gatore. Sororo umukesho witwaga Akimana Clementine yishwe n'umuturage ufite uburwayi bwo mu mutwe amukubise isuka. Nisanga kuko umura mukecho maze gukubitwa amafuni mu mutwe imaragirana nyine nta kunyeganyika andirivo amaraso eze nk'ubwonko kuko yakubise ahantu hamwe mu ruhande rumwe akubita inshuro eshatu nyine musa imisaya imenaguye ni mu mutwe gusa yakubise amukubise isuka ya mbere ngagira intege nke yakukurumva yari n'umukecuru ahitagwa aguye rera mukubita izindi ebyiri ari hasi hagati y'imyaka 60 na 65 y'amavuko niyo nyakwigendera Akimana Clementine yarafi uyu mukecuru yaratuye mu murenge wa Rusororo akagari ka Mbandazi mu mudugudu wa Mugeyo mu karere ka Gasabo ubwo yabyukaga mu gitondo cya kare agashyira isuka ku rutugu agiye gukora mu mirimo ye yarasanzwe akora ya buri munsi dore ko yakoraga muri VUP ngo yaje guhura n'uwitwa Nigena Justine usanzwe ufite uburwayi bwo mu mutwe bikarangira amukubise ibifunga by'isuka bigera kuri bitatu mu mutwe ubundi agahita asiga ubuzima ese ubundi kugira ngo ajye kuhasiga ubuzima byatangiye bite we rero yaje hano ni havuka ubundi ariko si hatuye yaje rero nyine ubwo wenda sinzi ukuntu yahaje ariko yaje abanza ngo kurwanya mukuru we wari urimo guhinga hano hepfo amwaka iyo suka yakubise k'Imana ni mukuru we wari urimo kuyihengesha niwe yarayatse bayirwanira nyine yamurushije imbaraga arayimwaka umukuru we nyine arahunga n'uwo muhungu we wamutabaye ngo bayikengerana mu nzu ahura na k'Imana azamuka yari agiye gukora muri VUP bari bamaze iminsi mike babahaye akazi ko gukora umuhanda hari saa 12:10 ubwo nageze mu murima noneho numva induru iravuze n'umuturage umwe aravuze ngo wigenderaga ngo ni babandi ngo mu muryango ngo basubiranye noneho ngeze aho ngaho haciye akanya numva umuntu arimo aravunda urugi rw'inzu ubwo se mama umugabo n'umugore ni bo barimo barwana ngeze aho ngaho mbonye umuturanyi wo hepfo y'umuhanda azamutse yiruka nibwo nanjye isuka nayiretse nyiha umwana ngo ayijyane kuyibika ndaza ngeze hano hafi numva umudamu umwe aravuze ngo aramwishewe ntazaniruka nisanga kuko umura mukecho maze gukubitwa amafuni mu mutwe imaragirana nyine nta kunyeganyika ni ngiye twasanze iriho amaraso eze nk'ubwonko kuko yakubise ahantu hamwe mu ruhande rumwe akubita inshuro eshatu nyine musa imisaya imenaguye ntabageze n'abandi baturanyi baje aribwo baje kugutabara nawe yirukanse bahita bamwirukankana baramuzana nyine umukecuru we yari yaguye yamishe janze amaraso arimo kuva atemba ariko nyakwigendera byari yashizemo umwuka ni umutima wari utarava mu nda yageraga gutyo ukabona aranyeganyeze gake ariko umwuka wari utarava mu nda mpita murambikaho igitenge nk'umubyeyi wacu kumira yari afite nabonye igikomere hano mu mutwe bamujya mu kubisa isuka ahandi mbonye n'ahantu hahombanye hano mu kwitama ubwo yavaga n'amaraso mu matwi oya we yari amaze kubura uwo afata hano kuko twari dukinze tugiye mu nzu anyura hano aza n'ugiye kuzenguruka hari ngo anyure kuri uyu muryango simbizi ahura n'uyu ngu rero yigendera mu rugendo ahita ngo yari agiye mu kazi mu gihe arimo amuvugisha nk'umuntu asanzwe azi ngo ahita atangira kumukubita aramwica aba baturage bavuga ko ntako batagize bahamagara inzego bireba ngo zibe zabatabara gusa kuva saa 12 n'igice za mu gitondo kugera hafi saa 4 ngo nta rwego na rumwe rwari rwahageze gusa natwe ubu byatuyobeye aho umuntu apfa saa 12 bikageza aya masaha nta nzego z'ubuyobozi zari zahagera nari saa 3:27 uyu Nigena Justine ufite uburwayi bwo mu mutwe ngo yahajyanwa ahabugenewe bakaba bamukura muri rubanda dore ko ngo iyo yaje muri aka gaco bahuye wese ngo abashaka kumuhohotera kuko we iyo biganguye akaza hano mu rugo iyo bamubujije gufata ikintu cyangwa se byamuhurije kuza hano ni ukurwana nta kindi yatabonye abamuboha ubwo ni uko nyine induru ziravuga nyamabanga nshingwa bikorwa gaho ka kagari ka Mbandazi ku murongo wa telefone yatangarije BTN TV ko bagishakisha ibipapuro bigaragaza ko uyu Nigena yaba afite uburwayi bwo mu mutwe gusa ubwo bageraga mu rugo aho uyu mudamu yari atuye
umugabo w'uyu mudamu bikekwa ko ari we wishyuye umukecuru ngo nawe yahise ahunga kugeza ubu ngo nta kimenyetso na kimwe barabona. Twagerageje gushaka ibyemeza ko arwaye, iyo dusanga umugabo we yamaze kumenya ibyabaye ahita nawe atwihisha, benzi yabo yari ikinze turacyashakisha, twari tukibirimo ubu nibwo tukibivamo. Ngiye gukomeza dushakishe piyesi ko ziboneka twabamenyesha, bagize ikiboneka kiyongeraho twabamenyesha. Bitini Tifu ubwo yavaga aha, inzego z'umutekano zari zimaze kuhagera mu gihe umurambo wa nyakwigendera wo wari ukiri aha ngaha yiciwe, ndetse kandi n'uyu nguyu bikekwa ko ari we wahitanye ubuzima bw'uyu mukecuru nawe yari atwawe n'inzego z'umutekano. Ngendije Hami Iradukunda, iyi ni Bitini TV mu mujyi wa Kigali. Za w'imyaka 74 y'amavuko utuye mu murenge w'Ubunyamyumba w'akarere ka Rubavu aratabaza inzego z'ubuyobozi, yavuga ko ahangayikishijwe n'umuturanyi we wamufungiye inzira, avuga ko yaheze mu rugo. Tuyishime Jacques. Uwo muturage Semaza Dismas utuye mu mudugudu wa Burima, akagari ka Kinigi, umurenge wa Nyamyumba w'akarere ka Rubavu, utabaza inzego z'ubuyobozi, avuga ko ngo ahangayikishijwe n'umuturanyi we wamufungiye inzira. Inzara yafunzwe rwose, nagendaga ku muhanda ngagenda iminota itatu, ariko rero ndi kugenda iminota 45 kugira ngo ngere ku muhanda. Ikibazo cy'umusaza ni uko umuturanyi we ari kwifuza kumufungira inzira. Ese inzira ko ari gakondo, ni gute ayifunga? Ese mu gihe ari kuhubaka cyangwa se ari kuhatura ko yayisanzeho, akaba ashaka kuyifunga azajya anyurahe? Akarengane kanjye gashingiye ko ari rubanda nyamwinjiye wakoresha amafaranga, ubwo bakifuza kujyana ibyanjye ku ngufu, kuko nda mwana w'umbana nawe nabyo banari kumbwira ko nabyabana bibohomora, ngo ahubwo ningurisha ibyanjye ngo mbibagurishe, nanabasaba n'amafaranga bakaganyima ngo bazajya bari kugura gake gake. BTN TV Gani na Shoginga Tiyujini, si wabo Mugisha Ephraim ari ne wa mwahisambu yubatsemo yari nyuzemo inzira yafunzwe, yatangiye tuyishunguraho agira ati: ara turabizi wowe ubutaka burahari ni ubwanjye n'ubwa Dismas, afite ubwe ngagira ubwanjye natunga ubwe nanjye ndunga ubwanjye. Akomeza avuga ko ngo batigeze bafunga inzira ya Semaza Dismas. Inzira ngizira zirahari nawe urahagira ni ku manywa, ndabwo ari nijoro wageze kare. Inzira yo kugiwe ndifunze, inzira y'uyu mwana afite ni akarima kangana urwara karimo inzira zigeze nko kuri ine, none se ako karima kanjye kamwe niba njaka no kubaka ko nanjye njaka kugira ngo nubake kugira ngo mbone aho notura, hari uwombagarika kubaka mu butaka bwanjye. Nanone uyu Semaza Dismas avuga ko ngo akimara kubona afungiwe inzira, yaganye ubuyobozi bw'akagari ngo ariko umukuru w'umudugudu akitambika. Gitifu yajyaga inzira igomba kuvaho rwo igasubira ahandi yabaga, uyu musaza akajya ari kubona akabona ahandi anyura. Ibyo byanze mbese ni wagira ngo nino niba twari abanye b'abazukuru ba shitani, nawe ba bose babi bakanagurira amaso ari nga 40 ngahe, sinzi ko mwa mudugudu yongera akaza akarwivangamo. Mu gihe Semaza Dismas asaba inzego z'ubuyobozi ko ngo zamurenganura, uyu muturage wa Mugisha Ephraim uvugwa ko kumufungira inzira, arasaba uyu musaza ko ngo yatuza bakabana mu mahoro. Njye nifuza ko yampereza amahoro agatura agatuza, nanjye nkaturi wanjye nkabaho mu mahoro nawe akabaho mu mahoro, kuko ibindi kumva bimaze kunana ndagishoboye no kugenda. Njyewe ngiye kuziyahura, ngiye kuziyahura rwose kubitsi nabivamo bishobotse. Leta yari yozikangurishije utwanjye ngabo nubwo bamba 200 ngareba ndamara kugarya wenda ngepfira. Nanone BTN TV Ganira ni Twizeyimana Imana Fredina, umukuru w'umudugudu wa Burima, yavuze ko ngo niba ari umuturage utaranyuzwe n'ibyemezo yafatiwe yagana inzego zibakuriye. Ikibazo niba kirangire kwa mudugudu utanyuzwe n'imyanzuro ifashwe, ufite uburenganzira bwo kujya kwa mudugudu akakwandikira ukajurira ahandi, nabwo utakwishimira imikirize ugasaba ko bakohereza ahandi. Mu butumwa bugufi, inkuru nziza Faustin umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamyumba yandikiye BTN TV yatubwiye ko ngo iki kibazo bakizi bagiye kugikurikirana. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Kugira ngo rirangane aho dusoreje amakuru ya hano kuri BTN TV, nshimira cyane Yves Iradukunda wari uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma, njyewe nari Maripa Umunyankuru. Mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.